Nongeye kwifuriza kugira ibihe byiza mwe mwese mukurikira Connection TV ndabashuhuje aho muri aho bwakeye ni mwiriwe aho muri mu gitondo ni bwakeye nyine ni mwaramutse natwe ndaha turamahoro mu Rwanda ndi muri studio za Connection TV nkuko dukunze kuba turi kumwe amasaha ku yandi akantu ku kandi mu biganiro byacu byo kumanywa cyangwa se kare twigeze kuganira ku bijyanye n'imyanzuro yafatiwe i Rwanda mu nama yahuje Angola Repubulika ya Demokarasiya ya Kongo n'u Rwanda ariko abaminisitiri banyina n'amahanga b'ibyo bihugu barahura umwe mu myanzuro bafashe no kuvuga ngo ku itariki enye z'ukwezi kwa munani hazabaho agahenge muri Repubulika ya Demokarasiya ya Kongo hagati y'impande zihanganye muri Kongo y'Iburasirazuba amakuru yagiye akunda kuvugwa ibyo benshi bajyaga bibaza no kuvuga ngo M23 AFC irihe ko tuzi ko bari ku Rwanda tukaba tutababona muri iyi myanzuro kuba tutababona mu kurano meza y'inama bimeze biti mu biganiro twakoze kare twibazaga tuti AFC M23 mbese ko nta kintu bavuga kuri iyi ngingo byaje kurangira bagize icyo bavuga rero batangaje icyo batekereza ku byavugiwe i Rwanda batangaza icyo batekereza kuri karagahenge kavuzwe batangaza uruhande bahagazeho ari byo tugiye kugaruka muri aka kanya muri iki kiganiro makuru ndaza kuganira n'abantu batandukanye nk'uko maze kumenyera ntabwo mba ndi muri ngenyine muri studio mvuga nisubiza ahubwo ngenda mbahamagara bakatubwira ibitekerezo byabo tukareba icyo babitekerezaho turazugana n'umunyamategeko Maître AB araza kutubwira icyo atekereza kuri uyu mwanzuro wa M23 AFC ndetse n'abandi turaza kuvugana ariko mbere yuko abo mbageraho kamanze manyuriremo ibyanyu n'uwo n'iryo tangazo rya M23 AFC ni rya Alliance Fleuve Congo ubwo ngubwo ryashyizwe habona na nushinzwe communication cyangwa se amakuru muri AFC witwa Lawrence Kanyuka itangazo yarishyize hanze ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa munani ubwo habura iminsi itatu ngo iyubahirizwa rya kagahenge kavuzwe bishyirwe mu bikorwa harimo ingingo enye muri ritangazo ya mbere iravuga ngo Alliance Fleuve Congo yakurikiranye ibiganiro cyangwa se ibyagiye bikorwa byose bigamije inzira zo kugera ku mahoro muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo binyuze mu biganiro by'u Rwanda n'ubundi ati AFC M23 irifuza cyangwa se irashishikajwe no gushimira impande zose z'abantu bari gukora ibishoboka byose imbaraga bari gushyiramo zidasanzwe kugira ngo amahoro aboneke muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri Kongo y'Iburasirazuba ndetse ati ibyo turabashimira cyane ni ingingo ya mbere yo gushimira ya kabiri AFC M23 hereby emphasizes that it is not automatically bound by the conclusions of meeting to which it has not attended. Hano harimo ingingo igaragaza uruhande bahagazemo kuri ya myanzuro M23 AFC iramenyesha cyangwa se irongera kubwira abantu yuko ntabwo ibiba byavugiwe mu nama bigafatwaho imyanzuro mu nama batigeze bazamo ntabwo ibi bibareba ntabwo biteguye kuvuga ngo ni ibintu bibareba mu gihe iyo nama baba batayijemo bati AFC M23 notes that the coalition force of the Kinshasa government have become accustomed to using the various trusses and bagakomeza ntagiye gusoma uru ruzungu rwose atari ko bati twamaze kumenya amakuru yuko ubutegetsi bw'Ikinshasa nabo bafatanyije hari nzira bari gukora cyangwa se uburyo barimo kwiyoroganiza kongera kugaba ibitero kandi bigamije by'ivangura moko n'ubundi ndetse no ku baturage bakagaba ibitero ku baturage no kuri defense zacu cyangwa se aho ibirindiro byabo biba biri iyi n'indi ngingo ni byinshi rero bavuze ariko iyi ngingo rero nashaka kugira ngo ndebeho ya kabiri ari nayo tugiye kwibandaho kuko ifite ayihuriye cyane ifite ayihuriye na biri twaganiriyeho kare nahoze ndeba kuri Twitter iyo witwa Maître AB uyu ni umunyamategeko aba muri Leta Zunze z'Amerika ariko akunze gukurikirana cyane ibi bijyanye n'ibibazo by'umutekano muke muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aho akomeza kugenda agaragaza ibitekerezo bye
akaba anagaragaza inzira we atekereza zishobora kuba zanyuramo kugira ngo amahoro yongere agaruke. Ndamufite ku murongo wa telefone rero tugiye kuganira. Allô? Yes, hello. Maître Abbé, wiriwe? Tudwe neza. Yego, mbao narimaze kubwira abantu ko ngufite ku murongo wa telefone kugira ngo tuganire, nagira ngo ngwikaze kuri Connection TV n'ubundi nkuko usanzwe udufasha kugira ngo dusesengure amakuru. Ku ikubitiro nari ndimo mbwira abadukurikiye kubijyanye n'itangazo ryashyizwe ahabona na AFC bagaragaza icyo batekereza ku myanzuro y'ibyafatiwe i Rwanda nyine bavuga ko ku itariki enye hazaba gahenge n'indi myanzuro itandukanye no kuvuga ngo ni imyanzuro yavuye mu nama yari yahuje u Rwanda Republika na Demokarasi ya Kongo ndetse na Angola nk'umuhuza M23 AFC rero batagaje uruhande bahagazeho ariko mbere yuko tubijyaho nahoze ndeba kuri Twitter yawe kuri X yawe mbona hari amagambo watangaje naya nteye umuravu kuguhamagara aho wanditse uti exactly Rwanda path is for parallel with the roots cause of the war whereby the direct belligerents are DRC and its citizens. Aha nagira ngo utubwire Maître Abbé washaka kuvuga iki wandika interuro imeze gutya. Urakoze cyane nasubizaga mugenzi wanje Manzi Willy nawe yakotinze tangazo ryasohowe na AFC M23 bagaragaza uko bashima ibyavuzwe n'ibihugu bibiri ndetse n'ibyemeranyijweho ko ariko nyine ntaho bihuriye n'impamvu za M23 n'icyo barwanira ndumva ari aho nashaka kugira ngo mbese mwunganire ko koko yego ibibera Rwanda bihabanye cyane ni n'abarebwa n'ikibazo gitera amakimbirane mu burasirazuba bwa Congo kuko abarwana mu buryo butaziguye ari Congo n'abaturage bayo ndumva ariko nkuko navuze wenda nabatubije ikibazo cyawe. Yeah, urakoze cyane. Ubwo reka tugaruke kuri iri tangazo rero rya M23 AFC n'ubundi nkuko babivuze harimo ingingo ndumva ni ingingo ya kabiri nagira ngo tubare nayo dusesenguraho cyane uretse ingingo ya mbere bashima uruhare rw'abatandukanye babagerageje nyine gukora ibishoboka byose kugira ngo amahoro aboneke muri Republika ya Demokarasi ya Kongo ariko ingingo ya kabiri bavuga yuko AFC M23 hereby emphasize that it is not automatically bound by the conclusions of meetings to which it has not attended. Tugarukiye aha ngaha ndabona bavuga yuko ntabwo baba biteguye cyangwa se imyanzuro iba yafashwe mu nama batagiyemo ntabwo ibibareba. Ese cyane rwose aha rero niho ngira ngo dushinge umwotso turebe ubundi ibi bihugu u Rwanda Angola Republika ya Demokarasi ya Kongo bafite imbaraga ki zituma bumva M23 bayifatira imyanzuro idahari ese ubundi kuki batayitumira ese yukurikiranya amakuru nk'umwe mu bantu bakurikirana ibya M23 unashyigikiye koze yabo bumva bashaka kujyamo barahezwa tuganirire kuri iki kintu mu cyongereza hari ijambo ni verb ryitwa scrutinize. Scrutinize no gusoma ariko ucengera we examining ibyo urimo urasoma ni ukuvuga ngo rero ibibazo biri muri Congo byarasobanuwe ku buryo buhagije haba mukuru w'igihugu w'u Rwanda haba M23 haba n'abandi babijya mu bushake kumva ikibazo ntabwo rwose byagorana ariko abantu ntabwo ashaka kumva ikibazo ntibashaka no kukirebaho ngo nk'umuntu wize umunyamwuga ushobora kuba ahagarariye urwego mpuzamahanga nka MONUSCO wabonye itangazo batanze n'abandi benshi bari fooled bari mu rujijo mu magambo makeya ndagira ngo nkubwire yuko ikibazo muzi cy'amakimbirane ari mu burasirazuba bwa Congo gitangira kera cyane kuvaho
bulongo ya baba barabaswahili cyangwa se bakongomani biyita abinkomoko bumvise ko ubutaka ari ubwabo hanyuma abanyarwanda niko batwitaga kera bo ko atari abene igihugu so birakomeza rero n'urusobe rurimo amoko rurimo ibintu byinshi wabikenera yabyinjiramo akabisobanukirwa hanyuma jenoside ibaye bamwe bahungira muri Congo abandi bahunga Congo urumva aho ngaho niho ari gutangira umuzi ariko noneho abo bahungiye muri Congo bavuye mu Rwanda FDLR interahamwe n'abari abayobozi bose n'abasirikari bakomeza umugambi nabo wo kuzatera u Rwanda bavuye muri Congo icyo ni ikibazo kimaze igihe kirekire ku buryo na Conseil de Sécurité des Nations Unies yafashe FDLR nk'umutwe w'iterabwoba barabizi ko bahari ariko vuba cyane Tshisekedi aba intwaro ndetse anagaragaza ko afite ubushake bwo kuramversa ubutegetsi bw'u Rwanda so muri make rero iyo bavuze iriya processus de Luanda baba bareba ikibazo kiri hagati ya Congo n'u Rwanda ariko ikibahuza aho ngaho ni FDLR mu itangazo ryasohowe n'abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga harimo n'umuhuza Angola nta hantu bigeze bashyiramo ijambo M23/RDF ni ukuvuga abakongomani mu maspesi yabo ni ukuvuga ngo la partie concernée cyangwa se prenante ariyo M23 AFC ntihabwo yabaye consulte ntiyatumiwe ni ukuvuga ngo iriya accord ya Rwanda ntabwo ireba mu by'ukuri M23 ariko hari indi ibera Nairobi ifite umuhuza nawe washyizweho wagenwe na komisiyo East African Community urumva ari we Uhuru Kenyatta nubwo M23 icyo gihe itatumijwe ariko byibuze yavuzweho ndetse n'ibyayivuyemo byarayirebaga ni ukuvuga ngo ibibera Rwanda nta hantu bihuriye na M23 ndetse nta hantu bihuriye na RDF mu ncamake rero ni ukuvuga ngo ahubwo wakwibaza ni gute intumwa za Congo zitashoboye kuzamura ikibazo cya M23 RDF imbere y'umuhuza Lorenzo hanyuma byemejwe contrandi cyangwa se imyanzuro y'inama ni amagambo make afatwa y'ingenzi y'iba byaganiweho ndetse byemejwe ni ukuvuga ngo nta hantu leta ya Congo yigeze igaragaza yuko ikibazo ifitanye n'u Rwanda harimo RDF M23 ahubwo u Rwanda rwagaragaje yuko n'ubundi bongeye kureitera ku byavuzwe kuri 2023 z'ukwezi kwa kane uyu mwaka aho Congo yatanze uburyo plan de neutralisation ya FDLR hanyuma kuri 2023 z'ukwezi kwa gatanu u Rwanda narwo rurongera rufata ya plan yatanzwe na RDC Congo nabo barabigenzura nabwo babishyikiriza facilitateri ari we umuhuza Lorenzo so ni ukuvuga ngo aho ngaho rero mu byo baganiye bavuze bati yewe urabona ibiri kubera muri est noneho biri ku rundi rwego none twemeze yuko intambara yahagarara dusabe abo bireba bari kurwana abari bo bahagarika intambara ariko ntabwo bapointinze M23 mu ncamake nuko ngerageje kubivuga nta hantu rwose bihuriye na M23 kabone nubwo ububiligi bwihutiye kuvuga ko bwashimishijwe n'ibyavuyemo Joseph Borrell wa Union Européenne n'abandi nyine badakeneye badafite umwanya wo kumva ikibazo neza nuko nguko bari gutakara aha rero niho umuntu ashobora kwibaza akavuga ati birumvikana yuko
inzira byacamo kuko abari kurwana muri Congo n'abanyiye Congo ne M23 na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo cyangwa FARDC nabo bafatanyije tukibaza tuti ibi bihugu bifite confidence ingana iki ko M23 izabumva FARDC yo yari iyo ku gihugu cyabo cyari kiri yo nyine abarwana bari nani ubutegetsi bwari buriyo ariko M23 AFC ntihagarariwe kandi bashyizeho itariki barabyemeza ngo ku itariki enye bigomba kuba ntabwo bavuze ngo ku itariki enye tuzasaba batwumve bavuze ati bigomba kuba isa sita z'ijoro bwo kuva itariki enye zikikubitamo ibi mubona bidashobora kuba byatera AFC M23 kwibwira yuko bazabempoza bikaba ariyo mpamvu basohoye itangazo confidence ibihugu bitatu bifite ubona zishobora kuba zishingiye kuki abe nukuvuga umuntu ufata intwaro ntabwo bagiye gukina cyo cyo tucumvikaneho icya kabiri aba diplomate hari abahuye ari aba diplomate nubwo ibihugu bibiri byarebwaga n'ikibazo biba bihanganye ariko burya muri sale barimo baraganira bakanumvikana n'ibintu ndetse bagapropose hariya wabaye gupropose ndetse banavuga yuko hashyirwaho indi mandate ad hoc idahoraho ariko ishobora kuza surveya ishyirwa mu bikorwa byo guhagarika intambara ariko mu by'ukuri ni icyifuzo nyine ntawe bireba burya ce selfe ni etape igerwaho hakoreshejwe ibiganiro impande zombi bireba directement les belgérants nibo bemera yuko habayeho guhagarika imirwano kubisaba kuriya na mbere y'uko Putin atera Antonio Guterres yatanze itangazo rwose yiyama acaba ultimatum y'uko Uburusiya bwasigaho bwasubira inyuma ariko ntabwo byatumye intambara idakomeza muri make biriya ni ibyifuzo mu buryo buri diplomatike bagomba kuganira ndetse bagatanga n'ibyifuzo kandi nk'abantu b'exercise ububasha bahabwa n'ibihugu byabo bahise banaproposa imirwano ariko mu by'ukuri buriya tashe iri kuri Congo igomba kwaka intwaro FDLR ahubwo FDLR kutari Kenya izaba yamaze gutanga intwaro zose ako kantu abari kubibazo kuruta uko ba ku itariki enye urabihuza gute ku itariki enye ko bagombye kuba batswe intwaro FDLR nukuvuga ngo hariya le point focal ibintu bavuzeho byari eradication ya FDLR kuyineutraliza nibyo bireba u Rwanda na Congo u Rwanda rwasumesiye icyo kibazo ku rwego mpuzamahanga ziriya bindi bivugwa M23/RDF ni speculation z'abakongomani ku buryo nimugoroba twari muri space yabo nabo byabayobeye bavuga bati twari duhagarariwe cyangwa n'u Rwanda rundi rubadikta ku buryo bababwira nyine ugasanga ibyo Congo yavuze nta kintu nyine kiradikale bavuzemo so muri make twebwe nk'abantu bitureba buri kantu kose mu rugamba habamo ingamba nyinshi nahangaha M23 yatsinze ndetse no kuba bahise bakora mu buryo buri prompt bagasohora amatangazo avuguruza ndetse avanaho urujijo nabyo byari byiza cyane abantu rero be gucika intege cyangwa se ngo bibaze ni ibiki biriho bijya mbere kuko ibintu nasobanutse n'igihe kizagera mu biganiro n'ubundi u Rwanda rufite izo dokima zose uko bagiye baganira ibyo bagiye bemererwa na Congo kugeza ubu ngubu nta piège iri ku ruhande rwacu ahubwo Congo niyo yitega imitego Maître Abe tugana ku musozo hari abonagiye mbona kuri Twitter cyane bameze nk'abari gutera imetero bibaza bakavuga bati birashoboka ku Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo babarumvikanye uburyo bwo kunetraliza FDLR Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ikongera ikabigiramo uruhare ku buryo na bamwe mu bayobozi bayo bashobora gufatwa bakoherezwa mu Rwanda ariko u Rwanda narwo rukaba rwasezeranya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo kuganira na M23 AFC bagashyira intwaro hasi
ibyo nta fact babifitiye nuku nugusesengura ibimeze nk'ibihishwe rega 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 buriya Rwanda ni pare waba wabakongomani bavuga ikinyarwanda ni pare sinzi kuna byita ariko hari iyo parrainage yuko Rwanda rushobora kuba rwagira influence rushobora kuba rwa mujyanama rushobora kuba rwaba iyo homogene y'ikintu kinini duhuriye ku Rwanda kirahari ariko ntabwo u Rwanda rufite ububasha nanone ku mukongomani uri Masisi ibyo ni ibintu nabwo kandi bagerageza kwerekana yuko ibi bintu ntabwo bitureba bidareba Kongo n'abakongomani bayo ariko barusabye kuba facilitateur nabwo nta kibazo gusa nuko narwo rufite yo elema zabo z'abanyarwanda bakeneye ndetse no muri iki cyifuzo ba bifuje noneho Kongo yemeye yuko u Rwanda narwo rwagira involvement mu surveya ishyirwa mu bikorwa by'uguhagarika iyo mirwano ariko u Rwanda ibirushishikaje cyane nirandurwa ya FDLR ndetse no kugenda bagana mu nzira yatuma koko Tshisekedi ahagari ku mugambi wo gukomeza gufasha FDLR urabona mu mboni zawe iyi initiative y'ibi bihugu ni nzira n'ubwa mbere ibindi bibikozwe kuba bagerageje guhuriza hamwe bakongera donc birongiye bigarutse bushya urabona bitanga icyizere ko ari ikintu gishobora kugerwaho nkuko M23 ibyifuza kara gace kabo kakongera kakabasekiriza rona bishoboka ntabwo ku ruhande rwanje n'umuntu ubikurikiranira hafi ntabwo amahoro ya hariya azazanwa n'ikiguzi cy'ikaramu gusa ntabwo ndi kwibona hafi uko n'icyatumye Tshisekedi atorwa yongererwa iriya manda nuko yari yemeje abakongomani ko azadeclancha intambara ubu ari guhagarika intambara cyangwa se kugaragaza ubushake bwo kujya mu biganiro abaturage bamuhagurukiye abaturage b'ubwabo bamaze kugira sinzi ko nabyita ariko hari ikintu cyatutumbye bifuza ko cyasandara icyo rero kirasaba ubushake bunini noneho n'ibikaramu ibijemo ikabizamo ari gutatura ibibazo neza mu mizi kandi abo bakongomani banyabo de pere de mer niho badashaka yuko habaho cohesion habaho coexistence habaho gusangira inyungu z'igihugu urumva rero ni ibintu mu by'ukuri nge mbona bikiri urusobe rw'ibibazo ariko uko M23 progressa kuri tere yongera imbaraga yongera nayo igikundiro uri nta muntu ukunda umunyantege abantu bose bakunda umunyembaraga so ubi rero biri kwihimbaraga ndetse igihe cyose izahabwa amahirwe kuganira nayo kandi zasumeta ibibazo byose kuko niyo kizere niyo mizero y'abakongomani kandi muri rusange Maître Abe ndagushimiye cyane urakoze patience Maître Abe twaganiraga ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndamushimiye cyane kubw'umwanya baduhaye kugira ngo tuganire mwumvise ibitekerezo bye mwumvise imvo n'imvano ku bijyanye n'ibibazo biri muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nk'uko abisobanura ndetse naho abona umuti cyangwa se igisubizo cy'ibibazo bihari ibi biri kuba izi nzira ziri kunyurwamo zose nta gushidikanyazwa zigamije yuko amahoro aza muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo niko mbitekereje ase wo bitekereza gute mu kanya gato reka nze ite nkomeza nanone mu yindi leta muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mvugane na Rugamba Rugamba nawe no mu nye Kongo uri muri Republika amini uri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika akurikiranira hafi navuga ko ari hafi cyane ibibera muri iki gihugu ku munsi wero twaraganiriye ampa ibitekerezo bye ambwira uko ibintu abibona mu byo yari yatubwiye yavuze ko ibi bidashoboka yuko
ibyafashwe nk'imyanzuro muri Rwanda bishobora kugira icyo byahindura kuri gahunda ya M23 AFC. Ku murongo wa telefone ndaje nawe mwakire. Majabo Rugamba rero nko nari maze kubibwira abadukurikiye ndamufite ku murongo wa telefone Rugamba ndagushuhuje cyane aho ni mu gitondo mwaramutse neza. Mwaramutse neza patience ndetse na muri kumwe. Yego yego nibyo. Uhamagaye ngira ngo twongere tuganire, ndumva ni ku munsi w'ejo twarimo tuvuga ku bijyanye n'itangazo rigaruka ku gahenge aho wambwiye uti biriya bintu ndabona rwose bitareba yo mu 23 AFC birareba u Rwanda na Congo. Nagiye kubona mbona AFC ishyize itangazo aho abona bavuga bati ibyavugiwe i Rwanda ntabwo bitureba. Wowe ukimara kubibona wenda urasa nk'ubigarukaho, ukimara kubibona ubundi cyumvirizo cyawe cyabashije kubisogongera gute ku buryo uvuga uti ndahamya nashidikaye ko bitabareba none bikaba byanasohoye n'ubundi? Urakoze cyane mu by'ukuri. Byagaragaraga kuko narabikubwiye nawe urakurikira cyane kandi amakuru yose ubu yafite ya kenshi, ni ukuvuga ngo u Rwanda rujya mu biganiro na Congo muri Angola. Mu by'ukuri M23 yari yabivuze mbere yaho yasohoye itangazo ivuga iti ibintu biza kubera bizava mu biganiro bizabera i Rwanda muri Angola ntago twe bitureba, nta ni gute se byaba bitureba tutarimo, kuki se batabasha kubatumira ngo niba aribo ikibazo gishingiyeho, niba aribo muzi w'ikibazo, bakaba badashobora kuba invite muri ibyo biganiro. Ubundi niki bibarebaho? Ubundi ikindi gisigaye ni kara gahenge k'Abanyamerika. Ubundi M23 nibyo isigaye nabyikazaye ibyanga, kubera ko ibintu byose umuntu atakuganirijeho sinibaza n'impamvu ashobora kuza kukubwira icyo ukora kandi ari wowe bireba kenshi. So rero ibyo twavuze ejo byahise bigaragara, byigaragaje kandi buri wese yabibonaga ko kereka wenda badakurikiranira hafi ibibera muri Congo umunsi ku wundi, ariko icyagaragaraga ni uko M23 idashobora kugira icyo yubahiriza mu biganiro byabereye muri Angola. Muri article cyangwa se ku ngingo ya gatanu muri iri tangazo hari aho bavuga ko ikintu babona gishoboka cyatuma ibintu bijya ku murongo nuko ubutegetsi bw'Kinshasa bwakwemera kuganira na AFC mu 23, nta kindi babona. Rugamba, iyo urebye ubona ibintu birashoboka yuko ubutegetsi bw'Kinshasa buzageraho bukavuga buti noneho turabyemeye, cyangwa bazakomeza bace muri izi nzira bacamo zimeze nko gushakisha ubundi buryo bw'ibisubizo aho kwemera icyo babasabye, dore ko babita umutwe w'iterabwoba? Urakoze. Narakubwiye ngo kwanga ibiganiro kwa leta ya Congo njyewe mbyita nk'amahirwe kuri M23, kuko uko babyanga niko M23 igenda ibohora abantu benshi, niko igenda ibohoza uturere twinshi turimo abantu barenganye bari mu turere tuyoborwa n'iyo leta. Rero uko igenda yanga imishyikirano hagati ya M23 nabo ubwabo, ni ku ruhande rwa M23 ngiye mbona nta kintu bibabwiye, kandi n'abakongomani abenshi bazabohorwa. Gusa ikindi ibiganiro ntacyo byari bitwaye, kuko akenshi bihagarika impfu z'abakongomani bapfa, abahunga bicwa n'inzara, bicwa n'ubukene, ababura uko biteza imbere, ibyo byose byakabaye urufunguzo. Ariko nyine leta ya Congo ntishaka kuganira, ariko nzi neza ko hari igihe kizagera ikagamburuzwa ikemera ibiganiro, kandi noneho icyo gihe birashoboka ko M23 nayo ubwayo izaba itakemera bya biganiro. Kuko nta gihe ntabwo wowe waza kumbwira ngo undemera ko tugabana umugati, kandi umugati warigeze kugeraho agace nanjye nkagira, kandi noneho ukaza kumbwira ko tugabana umugati kandi umugati ari njye wufashe mu biganza byanjye wose. Nshaka nakubwira nti ntabwo nguha kuri uyu mugati. So rero uko bagenda binangira banga ibiganiro, hari igihe kizagera M23 nayo bakayingingira ibiganiro.
ugasanga ni ikibazo gikomeye. Yego. Ariko rugamba buriya nahoze mbona abantu bo muri Goma bigaragambya abajene jo barimo bigaragambya urubyiruko. Yego. Ariko mu kwigaragambya ko baravuga bati Tshisekedi mu gifaransa bavuga ngo doit partir. Ubona kwigaragambya muri Congo kw'abajene koko bashobora gukuraho Tshisekedi ngo nuko bigaragambije se ubundi bamukuyeho ubona kuvaho kwe byaba igisubizo cy'ibibazo biri muri by'umutekano muri kana gace. Kwigaragambya kw'abaturage bigoma nta efe nini bifashe kuri Tshisekedi, kireka ari ibintu bifashe intera nyine atari birabyo gushyira amabuye mu muhanda ukabona ko barakaye koko baratwika ibintu bigakomera n'amahanga yose akabibona byatangira gutera ikirikango ikinshasa. Ariko utuntu tw'imyigaragambyo turaho gushyira amabuye mu muhanda iki ibyo ngibyo nta kintu bishobora gutwara uriya mugabo ari kure mu birometero 2000 bro uvuye Igoma ari kure cyane. Ariko nanone hari icyo waruvuze ngo mbese bigaragambije ubundi bigakunda bakamukura ku butegetsi hari icyo byatanga. Kongo nibyo ikeneye umuyobozi utari Tshisekedi, ikeneye umulideri utari muri bantu bameze nka Tshisekedi. Tshisekedi ntabwo yigeze kurira muri Kongo, Tshisekedi ntabwo yabaye mu buzima bubi bwo muri Kongo. Tshisekedi yibereye yakuriye mu Bubiligi niho yabaye, ntabwo aza akababaro k'abakongomani mu by'ukuri. Imyaka ibaye 30 na mu burasirazuba abantu barabuze amahoro, twaje turi abana none dusaziye mu buhungiro, none se ushobora kumbwira ko Tshisekedi yakoze iki? Abantu bari hanyuma ya Kabila bari hanyuma ye totally. So rero aramutse avuyeho byaterwa n'uwajyaho kuko nanone ushobora guhindura niba ari imirishyo ingoma ikaguma ari yayindi. Ibyo nabyo ushobora gusanga nta kintu na gitoya bishobora guhinduraho, byaterwa n'uwajyaho. Ikintu gishoboka nuko abakongomani bashobora kuyoboka AFM23 ubundi ibintu bikagenda neza. Nibo bantu bonyine bashobora kuzababohora. Rugamba, hari ari umuntu twigeze kuganira kare mbere y'uko nguhamagara, ndamubaza ni se buriya u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo na Angola batangaje biriya by'agahenge, ubona bafite confidence kugeza n'ubwo bashyizeho n'itariki bakavanga agahenge kazaba, bavuga se u Rwanda rushobora kuba rufite confidence ko rwaganiriza M23. Let's go. Rugamba, urangurikiye cyangwa hari? Yego. Ego. Yego, basubiramo ikibazo waruvuze ngo basohoye itangazo bagaragaza nk'abafite confidence. Yuko bashobora kuba wenda baganiriza M23 na FC bakemera iby'agahenge. Mganira n'uwo muntu arambwira ati regaburiye u Rwanda ni nka pale wa M23, bigaragaza ko yarashyigikiye ko bashobora kubagira inama bakemera agahenge. Wowe niko ubibona, nawe ubona u Rwanda rufite iyo potential kuba rwabikora? Ikibazo cyiza ni ukuvuga ngo mu gihe cyose M23 yabona ari ibintu biri mu nyungu zayo n'abaturage bayo, u Rwanda ntabwo nanjye mpakana ko ruri kure cyane ya M23. Nzi neza ko babumva cyane ko leta ya Congo urabizi ishinja u Rwanda gukorana na gufatanya na M23, u Rwanda narwo rugashinja FDLR gufatanya na Congo guhungabanya umutekano w'u Rwanda no kubuza amahwemo abaturage b'abakongomani bavuga ikinyarwanda bari muri Congo. So u Rwanda rero kuba rwaganira na M23 ntabwo najya kure yabyo, kandi M23 yanabumva. Ubundi Kinshasa ishaka ko amahoro aboneka, umuhuza wa mbere washobora guhosha ibi bintu ni u Rwanda na Uganda. Abo bantu bashobora kuba baganiriza M23 ikemera ibiganiro cyane ko itigeze inabyanga, ariko ntabwo Kinshasa nanone ishobora kwemera ko u Rwanda ari rwo ruba umuhuza hagati yabo na M23 cyane ko bavuga ko aribo babateye. Uyu munsi bateye intambwe bashyizeho nk'itsinda rihuriyeho n'u Rwanda na Angola n'ubundi ruzakurikirana ako gahenge ko ku itariki enye, bigaragara yuko harimo ikimeze nko koroshya noneho uburyo bwo gufatanya mu gihe mbere bitari bihari. Ibi ukimara kubibona Rugamba, urabona biri mu nyungu zande, bishobora kuba byaza mu nyungu z'abaturage bo muri Kongo y'Iburasirazuba,
cyangwa biri mu nyungu z'ibihugu byombi u Rwanda n'uruhande rwa Congo rudashyigikiye mu 23 urabona inyungu ziri hehe cyane ntaya ku nyungu no kuvuga ngo bavuze yuko uruhande rw'u Rwanda ruzohereza abashinzwe ubutasi n'uruhande rwa Angola ndetse na Congo bakagenzura neza ako gahenge katana bashije kwemerwa kuko y'umuventura yo ntinakemera ariko reka tuvuge wenda kanabayeho inyungu ahantu zaba ziri inyungu ntabwo iri bushoboke icyambere buriya hari ikintu abantu batubeshya urabona baragenda bakajya muri murangora mu biganiro leta ya Congo nibyo yabyemeye ati rwose ntacyo ako gahenge kabeho ariko si byo nyine abo bantu bazakorwa bitasi bo ku Rwanda bazakorera mu Rwanda ko ntabwo mpamya ko leta ya Congo izemera ko ari abantu b'u Rwanda bajya muri Congo gukora ubwo butasi urumva bavuga yuko noneho bagiye kubatata bya burundu bagiye guhereza M23 amakuru yose biriya bari gukinisha abantu ni ugutumwanya gusa nyine abantu bakikozayo abo bakongomani bakabona Fred Mission bagataha ariko ntago wiri gunambaza inyungu kuko ntiryenda kuba ntago byenda kuba turi kumwe hano ejo nakubwiye ukuntu M23 itari buze kwemera ibi bintu nibi byaba abantu bashinzwe gukurikirana uko agahenge gashyirwa mu bikorwa ntabwo byakunda kuko Congo ntago yakwemera ko abanyarwanda bakandagira ku butaka bwayo ibyo ntibishoboka biramutse rero biri bushoboke inyungu zaba ziri ku mpande zose ntabwo navuga ngo inyungu ziri kuri M23 cyangwa ngo ziri kuri Congo biramutse bikurikijwe inyungu zaba ziri kuri wa wundi udakunda kwendereza kuko uramutse wendereje bakagufata bagatanga raporo bakavuga bati bano babita wazalendo kuko nibo bakunda gusagarira M23 titure twabonye wazalendo mu myenda ya FRDC na FDLR batera ibirindiro bya M23 icyo gihe inyungu rero zihita ziza muri M23 kubera ko yo izagaragara nk'umuntu witwaye neza mu byasabwe ubwo ndi kuvuga igihe byaba byemewe koko bari bubikore urumva niyo nyungu mbona ariko na magambo yabereye hariya ni bavuze na biraba amasigara cyicara umugani w'abanyarwanda nta kintu na kimwe cyenda gukorwa ndabikubwiye ibyo muri Congo ndabikurikirana cyane nago byashoboka kubera ko leta ya Congo nta kuri ifite ni nko kubeshya abaturage babo kugira ngo berekane ko normalement bashaka amahoro ejo twari muri Dar es Salaam none uyu munsi twagiye muri Angola ariko rwose dore muturebere abanyarwanda na M23 ntibashaka amahoro ariko uwo babwira niwe wa muturage watangiye kwamagana Kisekedi igoma umwe wamukomeraga amashyi bamaze kumenyana abaturage bamaze kujijuka my dear bamaze kumenya ikibazo kiri ntabwo buri munsi muzajya muhora mu nama mujya kubeshya abantu muri mu biganiro kandi nta mahoro mushaka uri mu biganiro uri murohereza abasirikare kujya gutera ku Rwanda kubuza abaturage umutekano icyo gihe rero abaturage iyo bamaze kugenda bajijuka bakuvaho nibyo biriya wabonye biri kubazagoma igihe kizagera Kisekedi bose bamukureho amaboko ntabwo agikunzwe kuko yirirwaga ababeshya ngo umwendres karmushi ngo azarasa Kigali uyibereye ikinshasa cyangwa igoma no ya ko ni ukuryoshya abaturage ariko abaturage bagera aho bakavuga bati ka karimi karyoshye tumaze gukarambirwa ugomba kuvaho ni wowe watangiye uvuga ngo mu Kisekedi doit partir none se ko batabivugaga mbere se wibwira ko nanga ageze muri goma ahubwo ategereje tegereje iki kugira ngo abahora abaturage bigoma abaturage birirwa bicwa abaturage birirwa bamburwa abaturage bamburwa n'abakabaye babafasha kurinda ibyabo bakabaye barinda icyo bita Maria Rahia abo basirikare ariko nibo bafata Maria Rahia bakayirya bakayitwara inyungu ya mbere ishoboka ni ugukuraho ubutegetsi bwamunzwe na ruswa bw'igitugu bwironda koko bagashyiraho ubutegetsi abantu bose biyumvamo kandi bisangamo nicyo kintu cyonyine gishobora kuba umuti muri Congo urabye hanyuma mu burasirazuba bwa Congo muri biriya bice birimo FDLR cyane ho ko nabyo biri mu bintu bavuze bavuga bati hari plan yo kurandura FDLR ikaranduka
uri kubona ibi biganiro byabaye hagati y'ibihugu uko ari bitatu bishobora kuba hari ikintu cyavamo mu byanjye no kurandura FDLR aho bigashoboka. Okay, urakoze cyane. Ndongera nanone mbisubiremo. Nejo narabivuze ntabwo leta ya Kongo ifite ubushake bwo kurandura FDLR n'ukujya kugaspiye umwanya gutakaza umwanya bakajya murangura bakicara bakaganira abadiplomati barangiza bakayemeranya ko FDLR bagiye kuyikurayo, ariko mbwiye ko bidashoboka. Nongere mbigusubiremo ntibisho kuko FDLR ivuyeyo intambara yabirangiye muri Kongo amahoro yaboneka, kandi ntabwo Tshisekedi ashaka amahoro muri Kongo. Tshisekedi arashaka kugumaho noneho akazile truva manda irangiye akaba yahindura na constitution kugira ngo agumeho. Urumva? Ntabwo rero mbibona nani zira operasiyo zo gukura FDLR muri Kongo zibaho. Turi hano turahari, abaturage barimo baratwumva bakurikiye Connection TV. Ntibishoboka, ntabwo FDLR ishobora kuraswa na leta ya Kongo, ntishobora no kuba hano no guhereza u Rwanda uburenganzira bwo kujya muri Kongo kurasa FDLR cyangwa kuyicyura. Ni ibintu bidashoboka, ni imikino. Nibyo nakubwiye ngo ni ibintu byabo, ni ubutembere baba barimo, ni ibiganiro kuryoshya abaturage, ariko ntabwo FDLR mbona iva muri Kongo, kuko ntibishoboka. Ni FDLR egal FRDC, hari kubwiye inshuro nyinshi. Niba harimo abarinda umukuru w'igihugu, none se bazajya kucyura umusirikare urinda umukuru w'igihugu bajye kumucyura ngo taha tuzashaka undinda? Ntabwo bishoboka. FDLR yabaye abakongomani, kandi ni produit yabo. Nkuko mpora mbikubwira, ni produit iri hariya yashyizweho n'umuntu ugomba kubibona mw'inyungu mu myaka myinshi cyane itari yaka kanya, kuko FDLR imaze imyaka myinshi muri Kongo. Tugana ku musozo rero Rugamba, ndikumva mu magambo yawe uvuga ko byanze bikunze intambara igiye gukomeza. Inkuru zivuga mu bice byafashwe cyangwa byarwaniwemo turakomeza tuzivuge, niko bitekereza cyane. Ubu ngubu intambara igiye gukomera kubera ko agahenge ka Amerika ndumva kasigaje nk'umunsi umwe niba atari ibiri kakarangira intambara. Yo imyitegurira hari ari abo ngabo bavuga yuko bagiye gucyura FDLR bari mu myiteguro birwa basuka abasirikare hafi y'ibirindiro bya M23 nabo ntago ari abana, nabo bariteguye bazi ibyo barimo. Intambara yo irahari cyane, n'ubu tuvugana irahari, bari kurwana. So iyeruye rero tuyitege kandi ikomeye, ishobora kuzagira ikitanga, kuko niba butemba abaturage batangiye kubona abasirikare bari guhunga bagize ikikango ko M23 igiye kuza yahageze, bagatangira guhungisha ibikoresho, iyo ni sinye igaragaza yuko ibi ishyamba atari ryera. Naho icyo nabwira abatwumva, intambara irahari, ntiyenda guhagarara, kuko yakabaye ihagarara leta ya Kongo yicaye ikajya ku mezi ikaganira na M23. Ntabwo leta ya Kongo iri kurwana n'u Rwanda, my dear. None si iyo ntambara yahagarara gute, uwo murwana utemera ko muganira kandi uri kubibona ko agusumbirije kurusha imbaraga? Ibi ngibi Tshisekedi yikoza avuga yijugunya yishyira hariya yinyeganyeza muri mu makaruvati mu makoti, ni uko batarafata umujyi wa Goma, batarafata Nord Kivu yose ngo batake n'izindi ntara burundu. Ndakubwiye ko azavuga ati ndi tayari kuganira namo, kandi niryo rya jambo nakubwiye ngo nibamara gufata aho hantu noneho nibo bazaba bamuburija gukora icyo bo bashaka. Yes. Rugamba Majabo, ndagushimiye cyane, reka tukureke ukomeze imirimo wari urimo, natwe dukomeze n'andi makuru. Urakoze cyane Patience, ndetse na mugenzi wawe muri kumwe. Ubundi twe turahari gusobanura, kugira ibyo dusesengura ku bibera muri Kongo, kandi nzi neza ko abaturage bazajya bagenda bamenya ukuri, cyane ko n'abakongomani ubwabo bamaze kubyibonera, aho batangira kwamagana Tshisekedi bavuga ko ari incapacity. Murakoze cyane. Murakoze cyane Rugamba, turamushimiye cyane, ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Turamushimiye cyane kubw'umwanya aba yaduhaye. Maze rero nta bindi nongeraho birenze kuri ibi, nanjye ndabashimiye cyane mwese mwa mwadukurikiye. Nshimire buri wese wakurikiye ikiganiro kuva gitangiye kugeza kigeze ku musozo. Ngusaba ibitekerezo byawe muri commentaire ubyandike hasi aho. Hanyuma nshimire Olivier wadufashije kugira ngo aya mashusho agende neza nk'uko muri kuyabona. Nitwiringimana Patience, ni Connection TV. Kubaha amakuru byo ni inshingano twihaye. Mugire ibihe byiza.